twongeye kugaruka noneho nanone kugira ngo tugire ibyo tukumenyesha Blacking News. Mu itangazo ryasohowe rero na leta y'igihugu cy'u Rwanda, harimo ibigaragara nk'aho hasana hari kugaragara indi lockdown cyangwa se curfew. Ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda bukaba bwongeye gusa n'ubugarura ikigaragara nka curfew mu buryo butunguranye. Rero kuri uyu wa kabiri, ni itariki ya kabiri, tuje kubona amakuru yo kuwa mbere cyangwa se itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani kwa 2023, aho Paul Kagame yaje kuyobora rero inama y'abaminisitiri ikaza gusohora itangazo ku rupapuro rw'umuhondo nk'uko bisanzwe bikorwa. Rero kabine ikaba yaje gusohora iri tangazo. Mu by'ukuri bakaba bavuga yuko rero muri iyi nama yabaye baje gusanga ngo mu mikorere myiza ngo yo gushyira ku murongo ubuzima bwa nijoro cyangwa se ibijyanye nijoro mu gihugu cy'u Rwanda, ngo ibijyanye n'imyidagaduro ngo bigomba guhabwa umurongo. Rero ngo mu rwego ngo rwo gukontorora ibijyanye ngo no kwanduza urusaku cyangwa se niyanduza rusaku cyangwa biba bishatse kuvuga ari ya maburui cyangwa se urusaku rwo mu ijoro, rero kabine ikaba ngo yaje guhitamo kuzajya ngo serivisi zose ngo zifungwa saa saba z'ijoro mu gihe ari iminsi ngo yo gukora ngo hanyuma ngo mu minsi rero itari iyo gukora cyangwa se muri weekend ngo bikaza gufungwa mu masaha ya saa munani muri weekend, cyane cyane kuva kuri Friday ndetse na Saturday ngo bikaba ariko bigenda, hanyuma urumva ibindi bikaza guhera rero ngo ku cyumweru. Rero urumva ko mu by'ukuri ibi ngo bigomba guhita bitangira gushyirwa mu bikorwa ku itariki ya mbere, nyine bikaba byatangiye gukora nk'uko ngo bigomba kugenda. Hanyuma ngo ukaba uzajya ukenera ngo kuba yabikora bikagera wenda mu gitondo cyangwa se icyo bita gukesha, bakazajya barinda kujya kubisabira ngo uruhushya bahabwa na Aurora nk'uko byaje gutangazwa n'iyi nama y'abaminisitiri. Ni nama yaje rero gusohora n'ibindi byinshi, aho yemeje amategeko atandukanye, ibijyanye n'amategeko ya privatisation, ibijyanye n'amategeko atandukanye y'inguzanyo hagati ya banki zitandukanye ndetse na Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda. Yaje gusohora rero kuri iri tangazo nanone ibijyanye n'umwumvikano cyangwa se n'amasezerano atandukanye iza no kugena abambasaderi batandukanye barimo ba Dani Munyuza, Charles Karamba, Michel Sebera, Shakira Akazimbaye Mutoni, yewe na Ange Kagame, Seth Solomon ndetse na François Ngarambe, bakaba bagiye bahabwa imyanya yindi itandukanye. Rero ariko nanone ntitwabura kukubwira yuko Charles Karamba mu kwezi kwashize yari yagenwe kuba ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda muri Repubulika ya Angola, ariko mu buryo bwaje gutungurana yaje kongera kugaragara ahabwa undi mwanya w'ubwa ambasaderi. Rero bikaba bivugwa yuko ubwo mu ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda ariwe Karega yaje kwangwa n'igihugu cy'u Bubiligi na Angola ishobora kuba itarigeze yemera Karamba, bije gutuma aba yahita ahabwa undi mwanya. Mu by'ukuri rero nicyo gishobora kuba cyatumye perezida w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame yisubiraho noneho agafata Karamba akamwohereza muri Ethiopia aho kugira ngo ajye muri Angola. Kugeza ubu ngubu ntago higeze hatangazwa ibijyanye na ambasade yo muri Angola yari yahawe nyine uyu mwambasaderi Karamba. Kugeza ubu tukaba tukiri gukurikirana, mu gihe twaba tubonye confirmation tukaba twahita tuza kubikubwira tukakumenyesha n'ibindi. Mu by'ukuri rero igikomeje kugenda giteza polemike ni ibijyanye n'ubu buzima bw'ijoro, aho urundi ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje kuvuga yuko ngo ari dictatorship cyangwa se ngo ugashaka ngo kubayobora igihe baryamira n'igihe babyukira, ngo kubera yuko ngo bitari bikwiye kuko ngo kampeni zose zakozwe zisaba abanyarwanda gukora amasaha 24 ku yandi zahita zipfubusa muri aka kanya kubera yuko zabaye kampeni nyinshi zitandukanye zo gusaba no gushishikariza abanyarwanda gukora amasaha 24 ku yandi. Rero mu buryo butunguranye haje kuzamo COVID ikatuma
nama nyine iyo mu buryo bwumvikana habaho amakafiyu ndetse no guhagarika ubuzima bwose masaha moya ubundi biza sambiri ubundi biza kujya kuri 24 kuyandi ariko noneho iyi campaign yo gukora amasaha 28 kuyandi ije kuza kumeneka amazi kubijyanye n'ibirori ngo kuberano y'izi pollution aho nyine ngo hagomba kuba imirimo yahagarikwa mu masaha ya saa 7 ndetse na saa 8 mu gihe atari iminsi y'akazi cyane cyane kuwa gatanu ndetse no kuwa gatandatu rero ibi bikaba bikomeje kugenda bigaragara nkaho hari uburyo bwa control iri direct y'ubuzima busanzwe bw'ijoro ngo mu byukuri ibisa n'ibiri kubangamira gahunda zari zisanzwe zigena ibijyanye no gukora amasaha 28 ndetse na gahunda zagiye zikorwa na leta zitandukanye zo gushishikariza abaturage b'igihugu cy'u Rwanda gukora amasaha 28 kuyandi ibintu rero bisanzwe bigaragara mu mujyi wa Kigali aho ari umujyi mu byukuri usa n'udafite umuco wo gukora amasaha 28 ku buryo ushobora kugera mu mujyi muri weekend ugasanga amaduka afunguye ni makeya ndetse na muvoma z'abantu ziri mu buryo bugaragara ko ari nkeya cyane ku buryo bamwe hari n'abagerageza gusa n'abatebya bakavuga ko umujyi wa Kigali ari umujyi w'abakire benshi ariyo mpamvu muri weekend bashobora kuba badakora ahubwo baba agiye kurya yabo ndetse abandi bakavuga yuko waba ari mu byukuri umujyi usanzwe utagaragaramo ibikorwa byinshi cyangwa se wenda abantu bakaba ari abakene ku buryo badakora amasaha ya weekend menshi cyangwa se wenda bakaba ari wo muco usanzwe uriho yigeranyije umujyi wa Kigali n'indi migi rero yo mu bihugu bikikije igihugu cy'u Rwanda usanga ushobora kuba ari umujyi udasanzwe ugira ubuzima bw'ijoro nk'iyindi migi ku buryo noneho ubu bigiye guhumira kumirari noneho waza kujya kubijyanye n'ubuzima busanzwe bw'umujyi wa Kigali usanzwe ubamo amapatrouille menshi y'abasirikare bigagaragara nkaho ari umujyi nanone ku rundi ruhande rw'abanaliste batandukanye umujyi uri militarize ugeranije n'indi mijyi itandukanye kuko hagaragaramo amapatrouille atandukanye y'abasirikare kandi bafite imbunda yewe na polisi rero ku rundi ruhande hakaba hakomeje kugenda hagaragara ibyo byose mu gihugu cy'u Rwanda amakuru ahari rero na yuko abaturage ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kugaragaza yuko batishimiye ibi byo guhagarika ibirori mu masaha ya saa 7 ndetse ibindi bikaba byahagarikwa mu buryo butunguranye muri weekend mu masaha ya saa 8 kandi mu byukuri mu muco w'abanyarwanda hasanzwemo umuco wo gutarama ndetse no gukesha ibi rero bikaba ari ibintu mu byukuri bitari kuvugwaho rumwe n'abaturage ushobora kuza muri komantari yacu ukandika ukatubwira uko ubibona nimba nawe ubibona nkaho ari ugukontura abantu cyangwa se ubibona nkaho ari byiza mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abantu ndetse no kurengera kugabanya urusaku mu mujyi wa Kigali cyane yuko ibijyanye n'ibyemezo byari byafashwe ku bayisilamu nabyo byo kugabanya urusaku mu guturazana nabyo byari bigamije ngo kugabanya noise pollution cyangwa se kugabanya urusaku komeza uduhe ibitekerezo byawe muri commentaire turagukunda cyane turagaruka mu kanya tukumenyesha n'ibindi komeza ukurikirane vi quick.